agana ku isaha ine n'igice bishyira saa tanu z'amanywa kuri uyu wa mbere tariki 25/5/2024 nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara bahuruje inzego zitandukanye zirimo na polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi nyuma yaho ngo umugabo usanzwe ari umunyamasengesho ndetse ngo bafata nk'umupasiteri witwa Habaguhirwa Bowazi ngo yari amaze gufata icyemezo cyo kwifungirana mu nzu agahita turitsa gaze inzu yabagamo igafatwa n'inkongi ubwo ngo bitewe n'amakimbirane yaramutse agirana n'umugore we ngo abaturanyi bakabakiza imirwano ikaza guhosha ngo ubundi agafata umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima ngo bikaba byari bibaye nyuma yaho ngo abahanuzi bamuhanuriye ko umwana baherutse kwibaruka warugeze igihe cy'ukwezi kumwe abonye izuba ngo bamubwiye ko atari uwa Bowazi ngo ahubwo umugore yamubyaye hanze babanje kurwana umugabo hinjiramo undi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo amaze gusohora uwo mugabo umugabo aranga bakuramo urufunguzo muri serire kugira ngo umugabo atifungirane umugabo wamaze gukuramo urufunguzo muri serire umugabo akubitaho urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurishe ubu ni amakimbirane bari bafitanye bari bari gushwana bapfa ngo umwana asuwe ngo ntabwo ari we ngo Imana yamubwiye ko umwana atari uwe ngo buriya ngo umwana asuwe gute si keretse wagiye gupimisha edeni ukamenya ko umwana atari uwawe ugapimisha amasani nibwo umenya ngo umwana asuwe uwawe umwana ni uwanjye n'ubundi uyu mugabo yakoze ibintu by'ububwa n'ububwa n'ubugwari kubera yuko ntabwo agomba gukora biriya bintu ashaka kugira ngo yiyambure ubuzima ndetse n'umwana n'umugore kandi urabona ko ibintu aho yihombeje ni byinshi cyane ko byageze ku rwego arimo avuga ati ese ubu koko njye nasambana gute atusibye ko nawe atagize ati ubu se yabonaga uwo musore yashinjaga nasambana nawe aribwo nkibyara ni umugore arimo arabivuga urumva ikigaragara ahubwo tubanze tunabwire Presile ntagende gake hari abantu benshi bagaragaza ko uriya mutipe abacuruza akabarya amafaranga saba amafaranga nk'uko urumva ko ari abayamuhaye kugira ngo asure uwo muryango niba wibuka ikiganiro yakoze yavuze ngo njyewe ngubwo nguriya ngo ni satani nguba wateye ngo tuzongera tumwubake ngo urugo rwe ngo ibintu byose byacyo nuko Bowazi nawe Belise ari uwo yaha babikoze mu buhanuzi ukuntu umwe ahita afata shoteri undi aramubwira ati bumufashe abwira aramubwira ati nyine uriya mutipe ndabizi na we tuzajya twikomereza twigane ngo rero mu buryo buri hanze aha ahubwo abantu nibabe baretse baze bareba ukuri imari ukora iyo nkuru ngo ntagire ikindi kinyamakuru na kimwe kihagera urabyibuka wowe si wowe wantwaye mu modoka yawe itukura ntahana n'umugore wanjye mwe atwirije n'akazi katakoze kubera kwirwa ntegereje uwo ngo bita ngo ni Presile ubundi ni Imana ki si yewe Bowazi yabaye umusitari mukuru mu gusambana umva ntumiwe izo senkani rero ngo yatangaga senkani mutipe ngo atangaga senkana akayiha umugore yarangiza akamubwira ati ngo noneho kandi rotipe ngo areba abagore b'abamabuno ngo nibatereta nyine niwe yarongoraga amakuru byanze bisatira aba nahamagaye baje bansanga ariko ubwo noneho batwaye amakuru ngo agere ku cyo ntavuze ibyo byose aratavuze genda biregera tusuka umutuku ariko ngewe uriya muntu afite uburwayi bwo mu mutwe 100% karosi umwe bitaga umusazi ariko umusazi arasara akagwa ku ijambo ikiganiro sinira mfungiye kwa Bowazi wowe Pasteur Juste yakoze ni ikiganiro yakotingaga ku nkuru yari imaze gusohoka kuri Zawe Nshya inyomoza ibyo BTN TV yatangaje none andi makuru ni uko ibyo yagiye kunyomoza ni ukuvuga ngo Presile we yajyanye yo kamera ye ahisha ibyo yafashe mu baturage ahita akora ikiganiro kivuguruza icyo BTN Ndahiro amaze gusohora ibyo abaturage bitangarije n'amakimbirane rura rugo rwari rufite
ubwo se wafatiraho ngo ngo naje kurega hari police inzego z'umutekano zari zihari biragaragara ko ibyabaye byose abaturage barabizi inzego za puru naje kuvumbura na umukobwa yahanuriye amukura aho yiberaga amujyaniwe noneho aranamusambanya agera nubwo amubwira ati tubikore vuba va madame ataraza nge ndero nari mfite amakuru menshi urumva nge nari mfite amakuru mwana cyukora yego arangije ayiguza ayigura miliyoni imwe abura abantu yirukana abakozi bayikoragamo ashyiramo abacyashya baramurya abura uko abigenza yisubije bamamagana inani bwa mbere bwa kabiri mu masenkisa ubirahari yavuze uyigura yego uri kumva uwo ni Boaz uwo ni Boaz Boaz agura moto ebyiri inaniwe warangiza ukavuga ko uzagenda mu ndege warangiza ugahita uvuga ubukorera muri rakoromboka ku muhima mu kabari kwasuzuguritse wibagiwe ukuntu nakubiswe mwana wibagiwe uburyo neme nkajya gupfukama kwa Boaz apfuka manga nsaba imbabazi akanazinyima ezeke wibagiwe ujya kumusaba imbabazi n'umukore we akakwirukankana n'inkoni njye umudamu yarankubise ubusibyo twavugaga ntibisohoye ariko mbere yuko habaho ngi no gutubuzi buraho iyo nambara n'uzukuru nayirwanye nibyarangiye mbaye umwanzi wabo bitewe kuvuga ukuri kandi wavuga ukuri none se nk'ubu ngubu rero sibyo hari umuntu ushaka ntibyari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi. Ndabashimira uburyo mubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi, Carlos TV, Intoranwa TV, Kiranuka TV, Safiro TV. Mudukandire subscribe mwokabyaramwe. Nubwo aya macano rimwe na rimwe mugaruka mukavuga ngo na manyamatiku n'abayabaho, na abanyamatiku. Ariko se mwari bwabona hari umunyamatiku watwikiye umugore n'umwana munzi Garo nishimiye kuguha ikaze imbere y'izi kamera ndakoze cyane ndaryakiriye iryo kaze umwana munzi ntabwo nge namutwika izina rya Kristo Yesu twebwe turi abana b'Imana Niki imbere ya byose wabwira abantu badukurikiye bafata aya macano nk'amacano y'abanyamatiko impamvu babikora nuko babana nyine tugiye kubashyira hanze bura rero iyo umuntu atinya kuri bumushyire hanze agerageza kukuziba umunwa kugira ngo utavuga ariko nyakuri nabo barabizi ko tutari abanyamatiko yego ahubwo babikora kugira ngo baduce intege tutavuga Ejo ntabwo nigeze ngira umugisha wo kwirirwa mu mujyi wa Kigali nari nibereye mu ntara y'Uburasirazuba ariho twagiye gukorera Damuru se yazanye indi mikoro akazi kacu kayimufasha hano Damuru nta yindi mikoro afite imwe ubwo nawe abyihanganire kandi Imana izamugira neza igihe nikigera ubwo ubwira imiragenda igabanya umubare w'abantu bakira amaturo batavunikiye kuri social media ahari igihe kizakira Damuru nawe bamutekereze nyamara bazatugarukira barabeshya ari igihe umuntu nyine abazi ko akoze ibintu runaka hari abatuvuyeho ngo turi abanyamatiku ngo twavuze Boaz ubukwe nabi hari abagiye batwanga ngo twamwiyemeyeho
ariko nyakuri ndashimira imana ye ngo tumusenyeye urugo ubuse nitwe twagiye gutwika umugore n'umwana nitwe twafatiye umwana umugore ku icyuma nibaje bagenda sha iraje bagaragaza azabona ko ibyo twa banyamara bazatugarukira bazabona ko twarimo twavugaga iby'ukuri ko diki jambo rivuga ariko n'ubu barimo baramamagambwa bati nyamara burya nta upfa kubamenyera ngo bibesawa n'ukuri mbanje kuguha ikaze rero banze usuhuza abantu badukurikiye ndabasuje mu izina rya Yesu wabambwe ku musaraba igorogota amen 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 karosi ejo asubu dutangire tubanje gusengera imitima igiye gukurikira iyi nkuru kadutangire tubanje gusengera imitima igiye gukurikira iyi nkuru kuko nabonye uwitwa Plaisir mugenzi wacu dukora akazi kamwe wo kuri Zaburi nshya yanze kumena umuceri none se turasenga dusengera na Plaisir nawe twamusengera kugira ngo Imana musobanure rekera Plaisir gusenga ariko twebwe nyine niba batubona mu ishusho y'umunyamatiku nubundi kandi ibyo tugiye kuvuga kubera imitima yazibye abantu barabona ko ari amatiku yego ubwo rero iyo ugiye kuvuga ngo reka mbasenye mbisengere bavuga ko ari nko kwa kubeshya ahubwo twaza gusenga dushoje dupfundikira ibyo bashatse ko tumaze kuvuga twibutse abantu inkuru tugiye gukora tugiye kuyikora turi mu gace duturanye na Boaze anytime tuba tumubona tuba turi kumwe menshi no n'umuvandimwe ni umuntu tubona buri kanya ni umuntu turahahirana tuhahira ahantu hamwe karitsiye ni zimwe inzu afunguye rido tuba tureba inzu nabagamo niwe wayisimbuyemo none asiza yitwitse ntago yigeze angambanira nawe narayitwitse ubwo rero ndashaka kubwira abantu ko amakuru ngiye kuba nayo kuri kuko niyo mpamvu mbanje gufata umwanya nawe nihoranwa ajye umenya ibigambo uhuru ariko wagihangawe niba mwarage kirana kibonyeje ubundi kiryamye mu butayu n'ibipfukamunwa niba ari we watereye inda ahubwo niba ari we wamutereye inda turaza kubimenya kuko wanabonye unanafite ubwoba bwo gukoraho ibiganiro rero abantu baze kuza kwihangana ndetse na bamwe mu bantu batuye muri izi karitsiye namwe muze kuza kwihangana twagiye twumva udukuru twagiye bega karitsiye we Boaze yabaye umusitari mukuru mu gusambana yewe niko banyiramabuno rwose umva numiwe sosenkani rero ngo yatangaga senkani muri social media ngo yatangaga senkani mutipe ngo atangaga senkana akayiha umugore yarangiza akamubwira ati ngo noneho kandi rotipe ngo areba abagore b'abamabuno ngo nibatereta nyine niwe yarongoraga harya karo jambo rivuga ngo iki ibyo urabikora nka muri Zaburi ya 50 ukibwira ko mwanye nawe ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikira uko bigize gute bikurikirana twigendera rero ejo kuri BTN TV imwe muri televiziyo zikora hano muri iki gihugu cy'u Rwanda uwo bita Ndahiro Papi Ndahiro Vares Papi ku ikubitiro ndetse na bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze umudugudu akagari polisi ndetse n'izindi nzego zitandukanye zari ziri mu mudugudu w'inganzo ariko buretse baretse kirema kantu ukibuke menya warakibagiwe hose urumva ntabwo yahabonye hose ntabwo yahabonye umva abantu yibaza wagenzi wagenzi uti ntabwo amashyira amagahato papa wanjye ukora magana mwingize ngo se nawe ntaze nka mwingize umunsi wose ukira nahereye nka ryari mu bwa uzaza nzaza agize avuga ati ntabwo nzaza ntabwo bimbangamira kuvuga ngo umuntu ni mugufi uvuze ko ari mugufi nturenze ibindi ntacyo byaba bintwaye kuko nagiye kumukunda mbona ari mugufi niba abandi bashaka kubironga n'ubundi kandi baraje babaruzi turabafata mu bukwe nubwo bari bahari buriya hari bahari benshi banabyumve mwaraje mwahajya hirya gato mwarimo mushwana muvuga ngo ntabwo babinyweye ntabwo twabinyweye nyine ntabwo babinyweye yewe ngo mpa amafaranga yanjye karosi imana imubabarire ibyo yakoze kuri njye ntabwo nari namubabarira sasa
Ahubwo nimbona na shere bavuganye atabimbwiye ni ikibazo haba karose habeze kiyiri yewe namwumvaga gutyo shiramuvuga ariko ntamuzi ariko nabonye n'ukuri ko Imana ukuntu ameze n'amagambo avuga ndabona riba ahubwo yegereje byanga ngiye kubarenga nibarebana aragira ati yewe cy'amakuru byanze abisatira I'm going to go to the house. Reka tubanze dushimira urwego rw'ubugenza cyaharibu by'umwihariko abakorera mu murenge wa Kimisagara naziraga iki bo bakiriye dosiye zacu baturega ko ngo aritwe tugiye gusenya urugo rw'anone abowaje ariko kubw'ikigano na nakoze kandi cyari kirimo kuri ari nabwo nabwiye ni mwana ibi bintu byawe uri murabeshya abantu abeshya abantu kugiye kujya muri ugiye gukora ubukwe ngo uri mujye muri convention nyuma ugahita ugira kose uretse turaza ndaza gushyira mi ra video Carlos mbere ya byose ndakubaza wakiri ute inkuru yavuzwe yuko Boaz yashatse gutwikira umugore n'umwana cyangwa se yakoze igikorwa cyo gutwikira umugore n'umwana mu nzu bivugwa yuko umuhanuzi yamuhanuriye yuko umwana yabyaye ataruwe nge ntaguru wa yakiye nge ntawe gitangaza nabonye kuko n'ubundi Boaz yarabeshyaga yageraga kuri kamera Boaz bazi kuri kamera siwe Boaz isura umurebo no wo bazi kuri kamera ni umuntu ubereka ko ari umuhanuzi wa danje ukubita ntamikize bafite societe y'abahanuzi babantuze babapfu bamwe bibirivuga ngo mbega bihishiye mu byo gusenga ariko babeshyabeshya ubwo rero Boaz jewe nta cyantungwe kuko nubundi nayo mbizi ko nta mibanire myiza afitanye na Belize oya genda ayo ntayo bari bafitanye njya makuru nari nyafite ko Boaz mu bantu narinzi barimo bafitanye ibibazo kubera ubusambanye yarabifitanye n'umugore we irahubwo nuko inzego jewe bari baransabye kuba mwihoreye ariko nyakuri nari mfite amakuru menshi hari abagore nzi yateretaga hari nabo natumiraga mu cyumba n'inzi yaterese aba anabemera kubaha amafaranga arangije biranga narinzi umunyamasengesho wa grupe abacuzi inyobora yahuye nawe akamubwira ngo nave kwa Karosi yarangiza agahita amubwira ngo hari abantu bari kumubuza gushaka agahita nashaka kumusambanya narinzi byinshi nahuye na Boaz bushize hafi y'usengero rura rwa DPR Katabaro hari nijoro nk'umasaha moya ari kumwe n'umugore w'umugore we akuriwe afite umukobwa gutya nyina mutwaye mu kuboko nk'umugore n'umugabo amakuru naje kuvumbura ni umukobwa yahanuriye amukura aho yiberaga amujyaniwe noneho aranamusambanya agera nubwo amubwira ati tubikore vuba vuba madame ataraza ngendeho nari mfite amakuru menshi urumva njye nari mfite amakuru mwana urumva noneho mu gashyashya uyu Boaz ni umuntu waje kugura iriya ntuzi iriya salon de coiffure hariya rugura station yaho ufite aho nkorera kuko icyo ukora yego arangije ayiguza yigura miliyoni imwe abura abantu yirukana abakozi bayikoragamo ashyiramo abashyashya baramurya abura uko abigenza yisubije bamamagana inani bwa mbere bwa kero masenkisa ubirahari yabuze uyigura yego uri kumva uwo ni Boaz agura moto ebyiri zishyira mu muhanda abamotari nabo ni danje urumva Boaz muri kwa kwiyoberanya kuri zaburishya
na Brazil ibyo byose nibyo mu diaspora ajya akora bivuga ngo rero urumva ko Bowazi nari mfite amakuru mana yange urumva rero uwo muntu Bowazi nanone andi makuru mfite nuko yikubitira icyuma yikubitira icyuma nkwa aranywa numusinzi numusinzi hariyo bita ngo bazooka no type ngo arayitimbura cya bazooka amakuru arizewe ndayafite ubwo rero iyo ujya kumbwira uwo muntu yumumbaza genda munzi Bowazi yabe nyine namwe nakubwiye ngo Bowazi uyu wita igikomangoma mbega na yari uwo ngonyine nta kuntu rero Imana wagumiza kuyangika none hari amakuru menshi ya Bowazi rwose arahari hari n'umunyamasengesho wacu muri iyo kipe yabo bafashe wa kipe yabo ne kipe abahanuzi bagera barenga icumi iyo umupira w'amaguru se y'abahanuzi b'ibinyoma babatubuzi aba bantu se kubyemera abantu badukurikiye kwemera ibi bintu ko badapfa kubyemera ngo banabyumve banabiha agaciro ukuri ubundi ntidushaka kwemeza abantu ahubwo izajya ibiyemereza use iyo twavugaga ntibadupingaga ngo nudushyari ngo bwa karosi n'ubunyamashyari ngo burakababajwe nuko atwaye umugore mwiza ngo Belize ubusuribuka Ezeki njyewe nakoze inkuru mvuga nti nimukabeshye muri abahanuzi nibubeshye abantu kuzakora ubukwe muri convention bukorereyo ntubukorereyo iyo mana yawe inaniwe warangiza ukavuga ko uzagenda mu ndege warangiza ugahita uvuga ubukorera muri rakoromboka kumuhima mu kabari kwasuzuguritse wibagiwe ukuntu nakubiswe mwana wibagiwe uburyo neme nkajya gupfukama kwa Bowazi nkapfukama ngasaba imbabazi akanazinyima Ezeke wibagiwe ujya kumusaba imbabazi n'umukore we akakwirukankana n'inkoni njye umudamu yarankubise ubusibyo twavugaga ntibisohoye ariko mbere yuko habaho ngo igikorwa cyo gutwika inzu amakuru ava mu baturanyi by'umwihariko abatuye hafi yaho urabizi yuko hari ahantu nahabaye nimero zanjye baba zifite baba bagomba kumpa iki amakuru avuga yuko habanje kubyuka ubwumvikane buke ndetse umugore yabivuze ubwo dushyiremo ijwi rya arimo ntuzamubaza bacyumvise yego umugore n'umugabo bakarwana bararwanye na biriya bigaragara nk'ibikomere ntabwo ari ibibatsi by'umuriro ahubwo ni bimwe mu bipfusi abantu nimuza kureba neza muraza kubona ko na Madamu Bowazi afite ijigo ryabyimbye sinzi niba muri iyi video muri kubibona umugore yabivuze noneho ngo uyu Bowazi akomeza gufatwa n'umujinya mwinshi kuko yari amaze no guhabwa amakuru y'umusore utuye muri zimwe muri ziriya nzu ngo wamutereteraga iki umugore nibwo yahise afata gahunda yo guturitsa gaz igaturika ubundi igahita yangiza byinshi birimo no mu byo bari batunze je rero utagize amahirwe ayo makuru niyo na ese nkawe wabyumvise ku ikubitiro ukaburi muri bamwe mu basore wohereje bakakugirayo ndetse nakaba ari imwe mu makuru wagiye ukurikira by'umwihariko ayo nagiye numva yabanyira amabuno n'iki n'iki ubwo banyira amabuno simbazi ubwo nibiyumva baziyumva ameza te karosi kuri iri twikwa rya Bowazi mbere yuko tuza kugera kuhaherereye muri aka kanya nubwo zaburi nshya yavuze yuko ari kwa muganga ariko njye amakuru mfite nikundi nikurira mu nda y'ingoma navuga yuko amakuru Bowazi ari mu maboko ataraye reka mbanze mvuge kuri iki kintu wende ntabwo ibi byose biri kuba ni nko kwa kuguma ku ruhu inka yarariwe kera yego uyu Brazil ni umucuruzi Brazil arishakira inote ufashwa na za nshuti za Bowazi yego ariko yitwa karibuze kuza kubatera inkunga niba dusubije amaso inyuma turaza gusanga Brazil atari umuntu mwiza
ko mu buryo bugaragara niba Vitali yaratatse ndabanza aka kantu abantu bakumbye agataka kubwa kubwuriya mugabo yego Vitali agasenya kubwa Brazil Boaz akabasenye kubwa Brazil urumva ni kibazo ariko umugabo aragenda agashyigikira ibintu bijyana garagariye abaturage abaturage bari kwigaragariza makuru yuko urugo rwa rufitanye ubwumvikane buke babivuze kuri BTN TV cyane nabibonye ngewe n'umugore ubwiwa hamya ko bagiranye ubwumvikane buke avuga uburyo umugabo yaje akamurakara akamukubita bakabaho n'imirwano none havuga ko byageze ku rwego arimo avuga ati se ubu koko nje nasamba na gute atusibye ko nawe atagize ati ubuse yabonaga uwo musore yashinjaga nasambana nawe aribwo nyibyara ni umugore arimo arabivuga urumva ikigaragara ahubwo tubanze tunabwire presire ntagende gake hari abantu benshi bagaragaza ko ari umutipe abacuruza akabarya amafaranga saba amafaranga nkuko urumva ko ari abayamuhaye kugira ngo asure uwo muryango niba wibuka ikiganiro yakoze yavuze ngo njyewe ngubwo nguriya ngo ni satani ngo wateye ngo tuzongera tumwubake ngo urugo rwe ngo ibintu byose byahiye ngo rwose boaze ngo ntagire ikibazo ngo afite abavandimwe ngo afite inshuti ngo afite ibiki biriya bintu iyo umaze kubivuga kuri abantu banaguca amaso no mugabo ni umuntu wicakira inote nta kindi kintu yashaka mu buryo bugaragara rero ikigaragara cyo habaye imirwano ariko inamaze iminsi burya iyo bigeze ahantu umuntu afata umwanzuro w'ubugorime w'ububwa njyewe amakuru mfite ni uko ngo hari abantu bowaze yaganirije ku itariki 19 ababwira ibijyanye n'urugo rwe nganavuga yuko ashobora ngo bashobora kwisanga koza akantu kandi ako kantu kakaba ari akantu isi yose izagera gute ntiyagakoze yaragakoze nayo nagiye nyumva gutyo hari abantu yego b'ingenzi biwe yaganirije ariko urabona ko agakoze kuri 20 yego ikindi numvise hari umwe mu bahanuzi yego batuye hariya ejo mbere yuko imodoka imujyana aramubwira ngo uramenye ntugire icyo uvuga amakuru ngo haye nayo ariko ntugire ikindi ugira gute utangaza bigaragare yuko bishobora koko kuba byaragizwe mu ruhare n'abitwa bahanuzi kandi nakubwiye ngo bafite ekipe yekipe yabo y'abahanuzi b'ibinyoma na Boaz yayibagamo yego ni bantu baraza amakuru arahari ariko byanze bikunze Boaz ibibaye si ibihubukiwe ahubwo ni ibintu yateguye ndetse bifitwemo n'abandi bantu ukuboko kubihisha rero no kugaragaza ibyo byose ni ikikorwa runaka kigaragajwe ariko nyakuri gifite iyo kiva hari ababiteguye ndetse nawe ubwiwe bivuga ngo kugira ahubwo icyambabaje nuriya mwana w'umuziranenge wari ugiye guhira muri iriya nzu noneho umugore we nta kundi yasubiza abantu ntabwo yavuga yuko umugabo yabikoze ku bushake kuko arabona umuceri uramenetse kandi umugore aberaho kugira ngo yubake umugabo niyo mpamvu rero umugabo umugore iyo byakomeye urabizi ko abagore bahita bahakana n'ibyabaye abantu baturage bareba kugira ngo arebe ko yakubaka umugabo we batamufunga ariko ibigaragarira amaso abaturage bo bari kuvuga ukuri kw'ibyo bazi babonye Karosi ejo hari umwe twaganira iwaho aravuga ati nyamara Boaz iyo yatahaga yatahanaga icyuma agashyira muri nuza muri cupa rya niri abantu bakagira ngo ni amazi ati nyamarura ntabwo ari umuhanuzi aturiye ahubwo ni umusinzi twebwe yaguraga inzoga hano tutwari tumuzi ateretse turanasangira hanyuma ubwo umugore urumva yari kuvuga ko ya urumva umugore adashyigikiye umugabo urumva yashyigikira nde urumva ibyo byashoboka wakiriye
Dukatinge? Ibyo bya miliyoni 20 nago bindeba. Twigende. Ubwo rero twebwe icyo ubusinzi reka twe kugitindaho. Rega bazinkwa ni beje. Ahubwo twirebere uyu Boaz. Ese koko yarabyariwe? Ese koko niba yarabyariwe yagakwire gufata icyemezo cyo kuroha umuryango no kuwica nabi kandi nawazi banyira mabuno kandi ikibazo nibaza ngo ni kimwe kukindire ni kimwe nyine ubwo kukindi hari umudamu umwe ugeze kunganiza ngo nawe wenda aranabyaye arambira atari ko ati mbabaze ati uzi ko ari giye abagabo ariho batera abagore babo kubaca inyuma kubera ko nabo hari ingeso zananiranye none se si ibyo byose niba Belize yashatse ariko mu yandi makuru ntarizera nuko na Belize araka ari umupira bahaye Boaz ujyana mu kibugo ukuntu ariko hari umuntu ndaje ni nyuzu za makuru ndaza kubigwera ujyana mu kibugo ukuntu icyakora inkweto ubwo ndavuga kuguru kuzamuka ukuntu agiye kushota aramubwira ati nta kibazo n'ubundi abakinnyi no habagaho abaho ba Zidane hakabaho na nabandi ngo rero Boaz mu makuru ahari ari masohoka turi kwakira tutaragira official nuko Boaz nawe Belize ari uwo yahawe babikoze mu buhanuzi ukuntu umwe ahita afata shoteri undi aramubwira ati bumufashe abwira aramubwira ati wa nyine uriya mutipe ndabizi na we tuzajya twikuma twikomereza twiganire ngo rero mu buryo buri hanze aha ahubwo abantu nibabe baretse baze bareba ukuri Imana iri yatwikuruye ariko umukobwa yigeze kubyivugira aravuga ati hari umusore ku munsi w'ubukwe wambwiye ngo ninza kumusezera ariyo mpamvu icyo gihe twakoraga izo nkuru kuko byivugiwe n'umukobwa ati ubundi ubu najyaga kumusezera kubera icyo gihe wibuka ko icyo gihe wibajije n'ubukwe bwari bugiye gutanga n'ubukwe bwari bupfuye ubyibuke ko byari byanarangiye wibuke ko icyo gihe wibajije ikibazo kivuga ngo se wasezera ubutaramukije nyine abantu basubire mu biganiro reka turagera tugaruka ibintu birahari ahubwo nuko byaje bigakubitwa hejuru cya kinyoma kikawurosa ukuri kandi ukuri kuraza kugatsinda kwishakira inzira hari ikintu mbanze gushimira Ribo umunsi wa none ibiganiro babibonye basigaye baramenye neza ko ari showbiz kandi babikuramo amakuru yarakenewe uyu munsi Belize yihangana iki kibaye n'ubundi kigiye kugarura ibyatera byajya badukubise ku munwa tutaravuga erega reka nkubwire basuzugure ariko usuzugura ibintu wizeye undi mbabwire ngo ku ifaranga umuntu wenda araceceka ariko mbabwize ukuri yuko ari umuntu uvuga izi ni ingaruka zo gusuzugura ibyo twavuze hari ikintu nshaka kubaza no kudusuzugura no kutwita abasazi Belize niba nkuri iki kintu nshaka kukubaza ni iki uzi neza ko ari njye muntu watunze kamera Boaz bwa mbere cyane mu cyumba cy'amasengesho icyo wabanza ukakimenya Berlin kabiri uzi neza ko ari njye wamuhuje n'umuntu witwa Manibu rero nk'umuntu ufite uburyo nagiye mbikoramo kugira ngo uyu muntu agere kuri social media ndetse na gahunda y'ubukwe bwanyu bube bwajya kuri social media abantu babutangarire wibuke ko ari mindi ibitekerezo nabahaye nkanabaha n'inzira byarambabaje kuba urugo rwanyu mwaramfashe nk'umwanzi nanjye kandi sha waba uribuka ko ari twe twamuzanye nitwebwe tunamukoresha ruguri rayo yifotoreza ku makamera ishyano aza hariya
tumujyana ku mucumbi wawe tumuhuza n'arapanuza azi wawe bakanamusora kubera ubwo busambanye. Njyewe ubwanjye hari igihe nigeze kumusohora ndi mu mwuka hari hari abantu ntago ari ibintu nakoze gutyo mpubutse ni ibintu byageze gute byaba rero inkuru n'ibiganiro twakoraga nuko twari dufite amakuru kandi twizera cyane ko njyewe nari nanafite n'andi makuru yavugaga ko n'uyu Belize rimwe na rimwe batarashakana yararaga kwa Boazi bari njye yamaraga icyumweru. Amakuru araharereka aha rero reka manza shimira Belize ko yari yarihanganiye imyitwarire y'umugabo kuko yari amuzi ni nayo mpamvu yamurwanira iki ishyaka. Ariko aha noneho tugaruke ku ruhare rw'ababyeyi miryango yombi yaje ihagarariwe n'abagore mu bukwe byibuke abagabo banze kuza yaba sebukwe sebukwe wiwe yaba na sebukwe wa Boazi abo nta babone nta bigeze baza kandi bagize gute gandara ibi byaravuzwe cyane bihagurukiye ku ijambo Boazi yivugiye ngo sebukwe yanze kumushyingira kubera ko ari umusore mugufi hakoreshwa ijambo ifu reka ndekera aho ritaza kuba impamvu ariko niwe waryivugiye aryikure mu karwa hano ndacyagafite abantu bataza no kugira ngo wenda twebwe twa uriya rero ikintu ntondira YouTube ni iki yarabika hano ariko akumukoye YouTube ndayemera sha eh buse ibi bintu biraza kuza kwakirwa gute by'umwihariko abahari abari buze kumva ko n'akazi naduhishirane kagiye ahagaragara nyuma y'uko uwitwa Boazi akoze amahano n'akandi akaba yari ari muri groupe ya iyo groupe akaba yari ari muri duhishirane n'ibyo muri groupe ifite amateka ya danje groupe ni ukuvuga ngo iyi groupe akwahamagara umuhanuzi witwa kimwe mu icumi aho nawe numva ngo aba muri gishira mpamagara kanze muhamagare mubaze nti mukozi w'Imana turabaha makuru gena aho neza sha kanze muhamagare ubunda nyibwirira makuru yo muri groupe duhishirane ndamuba muri duhishirane kanda akanyenyere kiyohereza wenda ko numva bahicira akanyota baragakubita ibyo yakoze bigize kimwe mu icumi muri aho neza muhanuzi w'Uwiteka ako nago tubyifuza wenda abo bireba nibo bashobora uraryamye bakanamenya n'amakuru y'abaturage iyi ngo amagaye ndi mu kiganiro ndagira ngo nkubaze amwe mu makuru y'umuturanyi witwa Boazi ejo wakoze icyo bita kwitwikiraho inzu ashaka koreka umuryango ndetse n'ubuzima bwe ayo makuru ameze ate nk'umuntu utuye muri iyo karitsiye yahageze amakuru mfite kuko ndewe nasanze byabaye wasanze byabaye amakuru avuga ko abarizwa mu itsinda ry'abahanuzi rigari ryitwa duhishirane rinywera inzoga muri Nyabugogo kandi nawe ko numvise ngo nawe iryo tsinda ushobora kuba waba uribarizwamo byo bimeze bite ibyimpanuka ufite iyo foto cyangwa video yerekana ibyo ntabyo nde kuko umwanya nawo kandi uravuga ko ntabwo yaba abarizwa mu bafitanye ako se wabimenye utabamo utuntu tw'amakeza naba mbeshe kandi kuva nama urambye ikindi cya kabiri agacisha kandi nawe urabizi ni uri umuntu w'Imana ukavugira Imana ibyo bavuze ni byinshi ibinyoma ni byo byinshi iby'ukuri ni byo bikeya bivuga ngo hanyuma rero uwacu niwe mbaza yego amakuru yadutangarije avuga ko ari ayakura ariko hagati n'umudamu we n'imana harimo kuri twebwe tutazi ntabwo rero tugomba kwishima ko uwacu ari ibyamubayeho ko tugomba kubabazwa n'uko ndakubaza perezida amakuru ufite y'abagiye y'ababajijwe
Ubutuvugana uwitwa Boaze ari muri kondisi imeze gute numvise ngo yavuye ku bitaro ahita yerekezwa mu maboko y'ubugenza cyaha ajya kubazwa ndetse n'ubu akaba bivugwa yuko ashobora kuba yabafunze bimeze gute ko uri umuturanyi kuri iyo ngingo yashyizwe muri mabwo ndabimenya kuko ubutuvugana bajyanye muri mabwo cyangwa nange nagira ngo mbashe kugera aho babanza rero uburyo twabimuka ubutandara n'uburyo bwo kubaza adashaka kuba mufite ibintu byose byabine byahiriyeho ese yaretse akifata niba umugore n'umwana bagiye kwa muganga mu rukiko ariko rimukiraye na ubizi izo operasiyo rero zo kuba ari mu maboko y'ubugenza cyane zo ntazo nari nzitiye urumva sinabari n'amakuru mfite ngewe wowe ukimara kuhagera umwe mu bantu bahageze nubwo wahageze birangiye umwuka warumeze ute kuri teri yewe jo nari nibereye mu karere ka Bugesera sinabashe kumenya uko bimeze ariko nk'umuntu wahageze umwuka warumeze ute abaturage bumvaga bagamba iki cyane ko kuri BTN TV bumvise yuko bivugwa yuko ari ibintu bishobora kuba byakozwe na nyirubwite Boaze akurikiye n'amagambo y'umugore we wumva ko bivugwa yuko Boaze yaramukanye akantu kujinya wewe ugeze kuri tele wasanze bari kugamba iki abaturanyi nakubwiye yuko mu mibereho yanjye no mu guhamagarirwa wanjye n'imana ntabwo njya nkunda kuvuga ibintu abantu bavuze cyangwa gusubiramo inkuru z'abantu ibyo abaturage bavuga buri wese yavugaga idashaka bitewe n'igihe arimo ndagaruka ku cyo navuze hejuru ntabwo njye mbere yo gukoma amashyi ko Boaze hari ibyamubayeho ahubwo mbere yo kugira ngo ntekereze iki cyateye ibi bintu ese ni iyihe mpamvu rero ntayo nzi nta kuri mfite naho abaturage bamwe baravugaga niwe ubikoze abandi umenya arakifite ntawe uzi ukuri bose ni amagambo ntawe ufite ukuri kwanjye umwe mu batangabuhamya witwa Kimasa aravuga ati Boaze twamufashe yari ari guca mu idirishya agiye gucika hanyuma nyuma yaho tubona polisi turanayishimira tubona imufite banamufashe badashaka yuko atambagira n'umuntu wagize impanuka ahubwo ubona yuko bamufite turibaza ese polisi yamufataga ari uko nta kintu imukekaho we atangaza amakuru ntabwo Kimasa niba ari umukarani niba ari umuntu usanzwe simbizi ngewe icyo nzi cyo ni uko nabonye iriya modoka ya polisi ishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro iza narayibonye mbona na mbirabuzisa ukuri ni ukuri ayo niyo makuru mfite nta kindi kintu nabazi kuri icyo reka ngushimire kandi udukurikirane amakuru by'umwihariko muri iryo tsinda ryitwa ngo duhishirane kugira ngo tubashe kumenya iryo ari ryo ndetse n'ibintu naba ngombwa ku kazu gasenyuke kuko kaba gafite uruhare runini ku byabaye kuri Boaze oya kabaye kanari rwose kakamenyekana kanakurikiranwa kuko ibyo ntabwo ari indangagaciro z'abakristo nta nubwo ari indangagaciro z'abanyamuhamagaro n'imana tuvuga twaba tuyibeshya utekereza ko ariyo mpamvu wowe waba washyizwe mu majwi ko ushobora kuba ubarizwa muri iryo tsinda ntabwo njyewe ibyo nabitinda kuko ururimi ruvuga ibyo rushaka ariko njyewe nibyo kamano umutima reka ngushimire kandi nizere ko utarimo gusa naba ntunguwe n'icyacumi narinzi byaba bintunguye ariko kandi sinagutera nahubwo nagufasha gusenga kugira ngo uwiteka akubambire ihema mu izina rya Yesu amen rero njyewe ndiwe kandi uko nahamagawe ufite ukundi ufite n'uko uzi abandi uzi n'igihe tumaranye ufite uko wavuga ufite uko nakuvuga rero ayo mafuti n'ayo matiku n'amatindigasani njye ndakomeje nk'umukristo urakoze cyane ndagushimiye wagukenera yagushaka ukamwihera amakuru y'ukuri kwawe mbibutse ko ari ibyo twagiye twumva dukusanya ndavugane kugira ngo nemere ukuri reka nibarize ukuri kwa nyiri ubwite ejo tutisanga turi gusebya mugenzi wacu
ariko ni byiza ku makuru duhaye kandi tunyuzwe n'ukuri wowe ubwawe witangiye nka nyirubyite. Sawa sawa. Karosi ndizera yuko wabyumvise uyu numwe mwitsinda ryavuzwe yuko rishobora kuba riri muri duhishirane ibyo yitangarije abantu barabyumvise ndetse nawe urabona nawe ivuga mabi ameza hari n'isubu yavuga ko aririmo kandi ari itsinda ryagize ikibazo wabo yabatenguye kandi bananywa icyuma ubwo se wowe nk'umuntu ubwiriza ubutumwa urumva wajya kwiyemeza ko iryo tsinda uriba. Aya makuru yaduhishirane yaturutse Karosi. Aya makuru arizewe kuko umuntu wayatanze so nuko duse twicara kuri kamera ariko mfite ikiganiro cy'isaha n'igice nagiranye nawe kuri telefone kubera impamvu z'akazi na wenda byagize ariko nabyo nacyo reka nguhe nimero kugira ngo nabyo tubashe kugira namuhamagara nkamubwira ko ndi mu kiganiro kugira ngo nawe nubwo kaba ari iminota itatu cyangwa ine byaba ari byiza cyane byaba ari byiza andika ariko se akira mushyire yandikemo hano ntabwo ari byiza kuyitangaza abo muri duhishirane bashobora kuba bahita bamugirira nabi kandi ubu natwe ubwo dutangiye kwinjira muri natwe intambara yatangiye kuko ni umubare munini bazi ni nabo nahishure ko bandika amakomanteri b'amasengesho hari ibintu batapfa gushobora kiranuka TV ubwayo ndatekereza ko batagize nubwo ari benshi ntabwo ari 332 ntabwo ari 2018 ntabwo ari 3 byo kwa ukuri nyako ntabwo ari 2,270 na kuri Safiro ntabwo ari 2,070 bya intoranwa urumva ibyo bihumbi byose uko ngiye mbitondeka uko biri kose biri hejuru y'2,600 nanjye nicyo kibazo aya nanjye nicyo kibazo nanjye nagize no kugira ngo niba oya njye cyanyu muranampe uwagiye dore watuye nge nari nicaye hano wabizi sinigeze mpaguze dore hagutse nicyo kibazo murando banuye ikibazo cy'aba bantu nicyo kibazo ezeke niwe wabibonye urabizi ko twe twicaye hano cyo kuba nabonye batereka hano sinzi niba bakuzaniye nanjye nicyo kibazo cy'aba bantu ndabona adabona niba arakora mu mufuka amenya agiye kugutuga oya uriya ntabwo anywa inaci ntabwo ariyo hariya ntabwo natuma na Karosi tunywa mirinda ni mirinda nta kibazo oke amakuru avugwa y'akabari k'abahanuzi Nyabugogo ni akabari gafite bodyguard kanyweramo abiyita abakozi b'Imana cyangwa se abahanuzi bahanura bigasohora ni akabari Ezekiel cyangwa se Karosi ashobora gukandagira ku muryango wako gusa bagahita bamufata bagahita bamurenza bigahita bitangaza byahita bitangazwa ko uwo muntu yiyahuye amakuru ufite ni bamwe mu bantu b'abarokore bakaze kandi biyita abahanuzi harimo n'abahanzi akazina kabo kitwa duhishirane iyi rero bumva se amakuru y'iyi gurupe duhishirane ni nayo irimo uwo mutipe bajya gushyingura ntuze yashoye intoki ahantu muri harya korora byita muri tekinike dire umukobwa agera ku byishimo bya nyuma arangije ahita ngo aranga nkayinka ngo biraryoshye yibagirwa ko bari muri kurasite oya Bowazi iki yakoze cyatumye byose bijya ahagaragara ndabona andi mazina arahari ubwo rero ino ni yata
Ibi bintu biraza kuza kwakirwa gute by'umwihariko abari buze kumva ko n'akazina duhishirane kagiye ahagaragara nyuma yuko uwitwa Boaze akoza amahano akaba yari muri duhishirane noneho iyi gurupe ifite amateka ya Danji gurupe ni ukuvuga ngo iyi gurupe akubahamagara umuhanuzi witwa kimwe mu icumi ko nawe numva ngo aba muri duhishirane kanze muhamagare mubaze nti mukozi w'Imana amakuru genda uraho neza kanze muhamagare ubundi anyibwirira amakuru yo muri groupe duhishirane ndamuba muri duhishirane ibahese ahubwo najye ngo nyigere ko numva bahicira akanyota baragakubita kimwe mu icumi muraho neza muhanuzi w'Uwiteka ano uraryamye iyi nguhamagaye ndi mu kiganiro ndagira ngo nkubaze amwe mu makuru y'umuturanyi witwa Boaze ejo wakoze icyo bita kwitwikiraho inzu ashaka koreka umuryango ndetse n'ubuzima bwe ayo makuru ameze ate nk'umuntu utuye muri iyo karitsiye amakuru mfite kuko njyewe nasanze byabaye wasanze byabaye amakuru avuga ko abarizwa mu itsinda ry'abahanuzi rigari ryitwa duhishirane rimwera inzoga muri Nyabugogo kandi nawe ko numvise ngo nawe iryo tsinda ushobora kuba waba uribarizwamo byo bimeze bite ntabwo yaba abarizwamo ako se wabibenye utabamo Yego. Ubu tuvugana uwitwa Boaze ari muri kondisi imeze gute numvise ngo yavuye ku bitaro ahita yerekezwa mu maboko y'ubugenzacyaha ajya kubazwa ndetse n'ubu akaba bivugwa yuko ashobora kuba yabafunze bimeze gute ko uri umuturanyi kuri iyo ngingo Wowe ukimara kuhagera nk'umwe mu bantu bahageze nubwo wahageze birangiye umwuka wari umeze ute kuri teri yewe jo nari nibereye mu karere ka Bugesera sinabashije kumenya uko bimeze ariko nk'umuntu wahageze umwuka wari umeze ute abaturage wumvaga bagamba iki cyane ko kuri BTN TV twumvise yuko bivugwa yuko ari ibintu bishobora kuba byakozwe na nyirubwite Boaze ukurikiye n'amagambo y'umugore we wumva ko bivugwa yuko Boaze yari yaramukanye akantu k'umujinya we ugeze kuri tele wasanze bari kugamba iki abaturanyi Ibyo
Umwe mu batangabuhamya witwa Kimasa aravuga ati Bowazi twamufashe yari ari guca mu idirishya agiye gucika hanyuma nyuma yaho tubona polisi turanayishimira tubona imufite yebana mufashe badashaka yuko atambagira nk'umuntu wagize impanuka ahubwo ubona yuko bamufite turibaza ese polisi yamufataga ari uko nta kintu imukekaho nako icyo nari hamwe kuko sinanabyemeza ngo Kimasa niba ari umukarani niba ari umuntu usanzwe simbizi jyewe icyo nzi cyo ni uko nabonye iriya modoka ya boyi ishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro iza narayibonye mbona na ambulance isa ayo niyo makuru mfite hakiri ikintu nabaze muri icyo reka ngushimire kandi udukurikirane amakuru by'umwihariko muri iryo tsinda ryitwa ngo duhishirane kugira ngo tubashe kumenya iryo ari ryo ndetse n'ibinaba ngombwa ku kazu gasenyuke kuko kaba gafite uruhare runini ku byabaye kuri Bowazi. Oya kabaye kanari bose kakamenyekana kanakurikiranwa kuko ibyo ntabwo ari indangagaciro z'abakristo nta nubwo ari indangagaciro z'abanyamuhamagaro n'imana tuvuga twabatindisha. Utekereza ko ari iyihe mpamvu wowe waba washyizwe mu majwi ko ushobora kuba ubarizwa muri iryo tsinda? Ntabwo njyewe ibyo nabitinga kuko ururimi ruvuga ibyo rushaka ariko njyewe ni njye mucamanza w'umutima wanjye. Reka ngushimire kandi nizere ko utarimo gusa naba ntunguwe nk'icyacumi narinzi byaba bintunguye ariko kandi sinagutera nabwo nagufasha gusenga kugira ngo Uwiteka akubambire ihema mu izina rya Yesu. Yego. Amen. Urakoze cyane ndagushimiye uwagukenera yagushaka ukamwihera amakuru y'ukuri kwawe. Mbibutse ko ari ibyo twagiye twumva dukusanya ndavugane kugira ngo nemere ukuri reka nibarize ukuri kwa nyiri ubwite ejo tutisanga turi gusebya mugenzi wacu ariko ni byiza ku makuru duhaye kandi tunyuzwe n'ukuri wowe ubwawe witangiye nka nyiri ubwite. Sawa sawa. Karosi ndizera yuko wabyumvise uyu numwe mwitsinda ryavuzwe yuko rishobora kuba riri muri duhishirane ibyo yitangarije abantu barabyumvise ndetse nawe urabyumva uvuga mabi ameza n'isuru yavuga ko aririmo kandi ari itsinda ryagize ikibazo wabo yabatenguye kandi ari duri muri kandi banankwe icyuma ubwo se wowe nk'umuntu ubwiriza ubutumwa urumva wajya kwiyemeza kuri iryo tsinda uriba. Aya makuru yaduhishirane yaturutse Karosi. Aya makuru arizewe kuko umuntu wayatanze so nuko dushe twicara kuri kamera ariko mfite ikiganiro cy'isaha n'igice nagiranye nawe kuri telefone wamba nimero nkamuhamagara impamvu z'akazi wenda byagize ariko nabyo nacyo reka nguhe nimero kugira ngo nabyo tubashe. Namuhamagara ngo mugako ndi mu kiganiro kugira ngo nawe nubwo kaba ari iminota itatu cyangwa ine byaba ari byiza cyane. Byaba ari byiza. Andika ariko se. Zeru kangu munani. Reka nze ndakuvugisha ndi mu kiganiro. Ntabwo ashaka ko tuyitangaza. Bakira mushyire yandikemo hano ntabwo ari byiza kuyitangaza. Abo muri duhishirane bashobora kuba.
bahita bamugirira nabi kandi ubonatwe ubwo dutangiye kwivura muri Nashira ariko usibye ko twebwe numubare munini bazi ni nabona heshure ko bandika amakomante ari ibintu batapfa gushobora mura yandike ari ibintu batapfa gushobora kiranuka TV ubwayo ndatekereza ko batagize nubwo ari benshi ntabwo ari 332 ntabwo ari 2018 ntabwo ari 3000 yo kwa ukuri nyako ntabwo ari 2,270 na kuri Safiro ntabwo ari 2,700 bya intoranwa urumva ibyo bihumbi byose uko ngiye mbitondeka uko biri kose biri hejuru y'ibihumbi 60 bya subscribers andika Hobyo oya yandike wowe. Birazamo. Yiwanje se ntibizamo. Telefone yanjye se yabaye ibiki? Kama ntiza mamagazi yawe Carlos. Kaduha amagazi ya Carlos mumpamagarire. Umume hano. Allo? Niriwe neza? Yego. Ntabwo ari Carlos uguhamagaye, wamagaye na Ezekiel nubwo dukoresheje nimero ya Carlos. Ihangane gatoya umwe. Mbabarira umpe umunota umwe cyangwa ibiri ndi mu kiganiro. Nihatari kabisa Carlos yego ewa ni ibintu bikomeje kuba danje gusa amakuru yandangezeho nuko hari bamwe batangiye gutitizwa n'ibi bintu byo kwa Boaz ngo babgabishe ngo baraza ngo kujya ngo kurega ngo ibitangaza ayo raza abantu bareze uko bangana ahubwo tuze kubaza bari gutera ubwoba ribu ni ben ribu ni wabo
Regaribu nayireba makuru none se sabagenza cyaha none niba bari kugenza cyaha babonyaho ibyaha byakorewe biri kugaragara kuri kuri BTN yuko ndahiro yahigereye abaturage batangaje yuko umugore umugabo yashatse kwica umugore we yaturikije gaze kugira ngo bapfane kandi ko kuko bigaragara wikingiranye ugaturitsa gose ubundi wajya guhakana gute ko umuntu atashatse kwihekura no kwica byanze bikunze kuko tuzi ko hari imiri abagabo benshi bakora ibyo bikorwa se nta muryango warangiye mu minsi yashize inkuru zabaye yatwikiye umugore yaritwitsa twikana n'umugore n'abana ibyo rero abagabo barabikora rero abo bwoba bwabwishe kubera yuko barabona umuceri wamenetse barabona nyine uwabaheshaga inote akoze ibintu birinuza bari gushaka kumugarura ngo amafaranga nyine n'ubundi yongera ayabone nyuma yuko uwitwa Plaisir wa Zaburinshya akoze inkuru isa nk'ivuguruza ya BTN hasohotse andi makuru avuga yuko ngo Guaraza ngo kujyana ngo abantu mwana iryo ni rya terabwoba yazanye muri cyagiye cyanuze cya cyura mugabo yahemukiye ubuse ko atareza abavuze ko yatwaye umugore wa Vital si bibintu najya reka kudukanga nibafite ikinyamakuru gikaze kubwe niba afite wende kibihumbi 100 nage mfite icya 20 niba mfite abantu 20 binkurikira ntankange rero hageze nanjye nzahagera nashyira ukuri nibajye bareka abantu bamenye ukuri ese ubundi ko yitwa umuvuga butumwa akabahishira ibyaha agira none dushyigikire ko Boaz yashatse gukora iki kintu ora twese duhurize hamwe tuvuge yuko ibyatanzwe n'abaturage atari ko kuri tubangamirepe none se kuki perereza rya mu baturage ubahangayi wanjye utanga igitekerezo ki nahubwo niba bishaka naze yicara atubwira ati impamvu nakoze kiriya kiganiro byaturutse gutya na narimbonye umuryango ibintu bishize nagira ngo aba diaspora bamukunda bamuha amafaranga tumenye ko ari umuvandimwe tugiye gufasha ugiye gufashwa gutyo natwe tubihagarika ariko kuza gutera ubwoba ngo ko mwavuze izina Plaisir ngo abantu barabafunga sibyo ubundi ni ufunga sabadukanze bose baradufungishwe wo Boaz ko ari we yarije yaje gukoresha niko yamuhamagaye ngo ankoreshe nsaba imbabazi akanantegeka ibyo kuvuga Plaisir uvuga ntago byarenza akajya kundega muri libe yarangiza nakora inkuru yarangiza ati nyine ubwo niko babaye ati mureke mubwiye nti yagiye kundega Plaisir urabyibuka wowe ambwira ngo nyine ubwongo ngo se yabikoze gute ariko se ubundi yari ari we Boaz yantegetse guhamagaza ngo aze ngo abe ari ukora iyo nkuru ngo ntagire ikindi kinyamakuru na kimwe kihagera urabyibuka wowe nsiba wantwaye mu modoka witukura ntahana n'umugore wanjye mwihatwirije n'akazi katakoze kwera kwirwa ntegereje ngo bita ngo ni Plaisir ubundi ni Imana ki anavugana ibi bintu Boaz turibeshye ugata ngewe ikiganiro sinira mfungiye kwa Boaz wo Pastor Juste yakoze ni ikiganiro yakotingaga ku nkuru yari maze gusoka kuri Zaburinshya inyomoza ibyo BTN TV yatangaje no nandi makuru nuko uwo ibyo yagiye kunyomoza nukuvuga ngo Plaisir we yajyanye yo kamera ye ahisha ibyo yafashe mu baturage ahita akora ikiganiro kivuguruza icyo BTN ndahira amaze gusohora iby'abaturage bitangarije n'amakimbirane rura rugo rwari rufite ubwo se wafatiraho ngo ngo najye kurega hari polisi inzego z'umutekano zari zihari biragaragara ko ibyabaye byose abaturage barabizi inzego za polisi zari zihari bivuga ngo rero nahakane ubwo ko ibyo bintu bitabaye nkuko nabonye bamwe mu makomantere bari guhakana ngo tugire ubutiku ngo ibi bintu ngo ni ibiki n'ibiki nabari byahakana ibyo kutubwira ibyo rero aya ntabwo ibyo biriho n'itera bwa bari gutera kugira ngo abantu bacike intege urabazi bano batipe bifi binini
baba iyo babonye uzamuye inkuru gashyira ikigano kikagira bitanu bahita batangira kukubwa bati baragufunga kicyo tukiziho mpamvu nge ntabwo naravuze nta uzongera kuntera ubwoba ngo ankuze inkuru yanjye buse ko nayikuyeho Bowazi yabuze kujya kushaka kumfungisha yavuye kimisagara zamuka za kimihurura naho ngo badukira kimihuraho ntiyagiye kudufungisha se ntitwavuga gukuri sibyo twavuze ntibyasohoye ntabwo ari byo bibaya tubeshya ngo akunda umugore we umuntu ukunda umugore we ajya kumutwikana n'umwana mu nzu umuntu ukunda umugore wiwe ese Bowazi ko yabwiraga abantu b'abanyamasengesho muri groupe yabagamo akababwira ko Imana yamusezeranije gushaka umuzungu umusumba uriya Belize n'umuzungu hirwa gahindisha inkuru ngo Imana yamubwiye ko azashaka umuzungu Use tuvuge mukanya sibwo bivuganiraga n'abarimo basubira barimo bavugana batangana amakuru y'ibyo bazi ubusa ahubwo nibahigame nibatera gateba abantu baze bavuge bavuge kuko bafite ibyo kuvuga n'izi nimero zose ziri kumamagara n'amakuru bafite ibyo rero ni iterabwoba ndumva twana badusubitse igice cya mbere tukaje reka dusubikira aha ariko dusoze twihanganisha by'umwihariko umuryango wa Belize yego ndetse nubwo abantu benshi bavuga ngo Belize arerekeza he ariko afite iwabo arafite kandi afite nawe yabaga tarasha nihangana ikindi bari bagifite n'ubushobozi cy'umwihariko hari amamoto ntabwo umudamu wa Bowazi yabura aho yerekezwa biraba ibyuya bye kuba amaraso koko ni haza kuza gukorwa iperereza ryimbitse baze gusanga ari impamvu zitaturutse wenda ku bushake zitari z'ayo makimbirane ariko kandi nibasanga ari nabyo ntekereza ko amategeko yo akora akazi kayo akazi kayo ntabwo twebwe twifuza yuko byafatwa nk'uko Bowazi yabikoze ku bushake bwe ariko niba ari no ku bushake bwe ntabwo ngeze kiyeri naza kurya indimi hano kuri kamera ngo njijisha abantu wenda ku mpamvu z'inyungu zanjye bwite nanariba no ku nyungu z'abaturage abantu wenda babe hafi ya Belize wenda aracyari umubyeyi aracyafite gukenera igikoma hari byinshi akeneye twebwe ntabwo twanga Belize kandi Bowazi nawe nibiba ngombwa yuko bisanzwe yuko wenda bari bafite amakimbirane biranashoboka yuko gazi ishobora guturika ituritswe ariko bari bafitanye n'utwo dukimbirane bikaba byaza gutyo akaba satani yinjiriye aho ngaho kugira ngo abone impamvu ateza izindi mpamvu nabyo byashoboka twebwe ibyo dutukotingaho nibyo twumvanye abatangabuhamya bari bibereye kuri teri bavuze njyewe nibutse abantu ko ntigeze ngerayo icyakora mu kanya n'insoro kino kigano ndaje nze nemberere yo nigire ku nzu nabagamo ndebe uko byagenze wenda nini naba ngombwa nsange banyiri inzu kuko ndahaza aho baba mbibarize uko ibintu byagize gute byagenze ariko iterabwoba ry'aba YouTubers murishyire hasi kora inkuru uko ubyumva n'abandi bareke bayikora uko bagize gute uko bumvise amakuru hanyuma turaza guhuza ibyawe duhuze n'iby'amakuru twagize gute turi mu bitekerezo byumvise hama tuze gukuramo ikintu kimwe ariko mushyire hasi ribu ribu n'icyo gikangisho ntabwo icyakora niba mufite ibyo mwikeka bibutse ko nabyo bitari buze kubura buse vitara hari ntago arimo abantu hagiye mureka igisebo wese ko batamujyanye amakuru ahari navuga yuko Bowazi yaterewe inda ni siko n'abaturage niko bari kuvuga ko n'ubundi wayite yari buze kumenyekana niba ari Bowazi wayite akayihakana biramenyekana kandi na Belize ubwiwe umugore we yabyivugiye kandi abaturage bagomba gukeka kuko babitekereza hoya n'umugore yabyamwivire mu kanwa bibwiye ndahiro niba nge barambonye njya kwa Bowazi ntibavuga suko ndatera amakuru ibyo twebwe ntabwo badufite ibyo se baratera amabere nabo bakuvuga rero ba wihanganye reka mvuge ngo ibiganiro byacu nakagaruka murakoze cyane Imana y'amahoro ibamere umugisha muraza kwihangana kubw'amajwi wenda mushobora kumva rimwe riri kure mikorofone sinzi ukuntu biba byagenze ariko iri kugenda yikuraho sinzi impamvu reka dushimire abantu mwarimu dukurikiye gihe nitwa Ezekiel nge wari uyoboye kino kiganiro kandi ndatekereza ntawe twakomerekeje mwakabye nawe n'uwo twakomerekeje yihangane Prezile nawe wihangane
niyongere ajye mu kibuga bamuvuge kuko nawe abihangane bakuje ikiganiro cyaje na ukibakuje ahubwo niba bagikuye akinkuzaho ubwo turaza kugera mu nkiko nibiba ngombwa inkiko zigasanga icyo kigano kigize mamakosa turagikura ariko ngiyewe nago biragoye ngiye guhita ndya amafaranga yahita tuma nkuraho ikiganiro kandi niba bishyuye umwe bari bishyuye igifi kinini ahubwo nikibaheho murakoze reka mbashimire mwese bari badukurikiye gusa inkuru zitandukanye turakomeza kugenda tuzibagezaho twe twari turi kwibaza impamvu Brazil yakoze inkuru ivuguruza ya BTN y'abaturage bacishe kuri BTN TV ndetse bakanatwita yuko turi ngo abanyamakuru ngo babashyushya rugamba turi abanyamunwa gusa tuvuga ibintu tutahagazeho ariko jyewe ariko bibuke ko dutuye muri karitsiye yaho ibintu byabe ahubwo uwo niwe mushyushya ntuza ahubwo uwo niwe mushyushya nkuru utazi twe turi abaturage batuye aho Bowazi atuye reka mbashimire ibiganiro byacu nakagaruka cyaho cyaho murakoze cyane gana ku isaha ine n'igice bishyira saa tanu z'amanywa kuri uyu wa mbere tariki 25/5/2024 nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara bahuruje inzego zitandukanye zirimo na polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi nyuma yaho ngo umugabo usanzwe ari umunyamasengesho ndetse ngo bafata nk'umupasiteri witwa Habaguhirwa Bowazi ngo yaramaze gufata icyemezo cyo kwifungirana mu nzu agahita aturitsa gaze inzu yabagamo igafatwa n'inkongi ubwo ngo bitewe n'amakimbirane yaramutse agirana n'umugore we ngo abaturanyi bakabakiza imirwano ikaza guhosha ngo ubundi agafata umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima ngo bikaba byari bibaye nyuma yaho ngo abahanuzi bamuhanuriye ko umwana baherutse kwibaruka warugeze igihe cy'ukwezi kumwe abonye izuba ngo bamubwiye ko atari uwa Bowazi ngo ahubwo umugore yamubyaye hanze babanje kurwana umugabo hinjiramo undi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo amaze gusohora uwo mugabo umugabo aranga bakuramo urufunguzo muri serire kugira ngo umugabo atifungirane umugabo wamaze gukuramo urufunguzo muri serire umugabo akubita urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurishe